bunda nazi mana kuki mana rurukundo niwa kwangu munu uona nguvuku ni manu tabona urukundo rw'Imana rubonerwa muri Yesu uwemeye kutwitangira agapfira ibyaha byacu uwemeye urwo rukundo nawe yitangira abandi nubwo natanga ibyanjye byose nanjye ubwanjye nkitanga ariko singira urukundo byose ntacyo byaba bimaze reka tugire urukundo turugire nyambere isi yose yaba amahoro habonetse urukundo Adamu yakundaga Imana atari yacumura ariko amaze gucumura ibintu byarahindutse urwo yakundaga Imana rusimburwa no kwikunda muruko kwikunda kandi ni urwango ruvukira nibyo byatumye Kayini yica murumuna wa Abeli nubwo natanga ibyanjye byose nanjye ubwanjye nkitanga ariko singira urukundo byose ntacyo byaba bimaze reka tugire urukundo turugire nyambere isi yose yaba amahoro habonetse urukundo rw'iminsi rushingira kuri byinshi rushingira ku ifaranga amasani isura n'ibindi shimwa kuko wahangunze udashingiye kuri byo ukemera kuza mu isi ukarengana kubwanjye nanjye nzavuga iyo neza nzakunda kuko nakunzwe nubwo natanga ibyanjye byose nanjye ubwanjye nkitanga ariko singira urukundo byose ntacyo byaba bimaze reka tugire urukundo turugire nyambere isi yose yaba amahoro habonetse urukundo nubwo natanga ibyanjye byose nanjye ubwanjye nkitanga ariko singira urukundo byose ntacyo byaba bimaze reka tugire urukundo urukundo turugire nyambere isi yose isi yose yaba
amahoro yaba amahoro habonetse